kwizihiza umuganura w'uyu mwaka wa 2016 ni tariki ya 5 kanama muri buri mudugudu aho abawutuye bazahurira hamwe maze bagasabana naho ku rwego rw'igihugu ni Nyanza mu ntara ya Majyepfo insanganyamatsiko iragira iti twubakire ku muco twiteze imbere umwihariko w'umuganura w'uyu mwaka nuko zizihirizwa hamwe n'isebukira muco nyafurika ry'imbyino FESPAD 2016 nk'ikimenyetso cy'ubukunga hari bw'umuco w'u Rwanda n'ubukerarugendo bushingiye ku muco Iri serukira muco nyafurika nukuva tariki ya mbere kugeza ku ya kane kanama uyu mwaka. Iyi FESPAD izabimburirwa n'umutambagiro carnival tariki ya mbere kanama uzazenguruka umujyi wa Kigali buri gihugu kigaragaza imbyino gakondo z'umuco wacyo. Uwo mutambagiro ukazasorezwa kuri stade Amahoro Remera hazabera ibikorwa byo gutangiza ku mugaragaro FESPAD nk'imurika bikorwa n'imyidagaduro ndangamuco ndetse n'ibikorwa bitegura umunsi mukuru w'umuganura birimo inama nyungurana bitekerezo ku iterambere rishingiye ku muco FESPAD izakomereza mu karere ka Musanze tariki ya 2 kanama naho tariki ya 3 kanama ni mu turere twa Rusizi na Kayonza gusoza FESPAD ni tariki ya 4 kanama mu karere ka Nyanza bikazakurikirwa n'igitaramo cy'inkera cyiswe Inyanza twataramye ubu butumwa n'ubwa Ministeri ya Siporo n'Umuco